Tariki ya 17 Werurwe 2021 ahagana saa 12:07 z'umugoroba nibwo uwitwa Kabalaba Salva yashyize ku rubuga rwe rwa Twitter ubuhamya bw'inshuti ye atifuje kuvuga amazina bugaragaza uburyo mu 2017 Dr. Christopher Kayumba yagerageje kumufata ku ngufu ya mutumiye we Imana igakinga akaboko iyo nshuti ye ikahava amahoro. Nyuma y'iyi tweet ya Kamaraba, bamwe ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ndetse na Dr. Kayumba ku giti cye ntibahwemye kugaragaza ko Dr. Kayumba arengana, bakavuga ko aya makuru agamije kumusebya kuko yari amaze gushinga ishyaka yise Rwandese Platform for Democracy. Gusa hari n'abandi batigeze bashidikanya kuri uyu mugabo wabaye umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda, bavuga ko guhohotera abakobwa yigishaga yari yarabigize umuco. Iyi tweet ni ya Natali Munya, umuyobozi wa Kaminuza ya Kepler ya hano mu Rwanda, imwe muri kaminuza nziza ziri mu gihugu. Tariki ya 26 Werurwe 2021, nyuma y'icyumweru Kamara batangaje ubu buhamya, nyirubwite uvuga ko yahohotewe na Dr. Kayumba Christopher ariwe Ntarindwa Fiona, yagiye ku rubuga rwe rwa Twitter avuga ko ariwe Kayumba yahohoteye, anagaragaza ko nta gihe runaka gikwiye kuwahohotewe kugira ngo agaragaze ubugome yakorewe. Dr. Kayumba yakomeje kwifashisha imbuga nkoranyambaga ashaka guharabika Fiona, anavuga ko mu 2018 ndetse na 2019 Fiona yakomeje kumutumira mu biganiro yakoraga kuri CNBC. Ati ntibishoboka ko umuntu waguhohoteye warenga kuri ubwo bugome yagukoreye ugakomeza kumutumira mu biganiro ukora. Fiona yongeye gusubiza Dr. Kayumba ku rubuga rwa Twitter, ashimangira ko ubwo atigeze amutumira mu biganiro, ati watumirwaga n'umuyobozi w'ibiganiro kuri CNBC kandi naje gushirika ubwoba mubwira ibyo wankoreye, kuva icyo gihe ntiyongera kugutumira. Minisitiri w'ubutabera Busingye Johnson abicishije ku rubuga rwa Twitter yakebuye Dr. Kayumba, amusaba kwita gusa ku birebana n'ibyo yashinjwe ariko akareka kwibasira uvuga ko yahohotewe, ngo kuko byagaragara nk'iterabwoba ari kumukorera bikaba byanatuma abandi bahohotewe bifata bagatinya kuvuga ukuri ku byabakorewe. Ku itariki ya 28 Werurwe 2021, ikinyamakuru Taarifa kibinyujije ku rubuga rwacyo rwa Twitter cyashimangiye amakuru y'umuco mubi wo gufata ku ngufu uvuga kuri Dr. Kayumba Christopher, gitangaza ko gifite ubwino bw'abakobwa babiri babaye abakozi bo mu rugo rwa Dr. Kayumba bemeza ko yabafashe ku ngufu. Muri ubu buhamya, umwe muri aba bakobwa yibutse ibyo Dr. Kayumba yamukoreye agitangira akazi, abwira Taarifa ati uyu mugabo ni inyamaswa. Abanyarwanda bazi umugani w'umugabo wasanze impyisi iryamye ku muhanda yananiwe akayiheka ngo ayifashe. Uko uwo mugabo yagendaga anyura ku bantu baramubwiraga bati wa mugabo we iyi mpyisi irakurya. Ageze ku muntu wa gatatu akamubwira bimwe, yahise abaza ya mpyisi ati ubu koko wandya n'ukuntu nagufashije? Impyisi yaramubwiye iti jya utinyira itavuze umwe nuko iramurya. Iyi ni The Future TV.